Haleluya. Ndimo gufashwa n'igitabo cy'Abafilipi. Turasoma mu gice cya kabiri. Turasoma guhera ku murongo wa 9 n'uwa 10 n'uwa 11. Reka dusome mu izina rya Yesu. Nicyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane, ikamuha izina risumba yandi mazina yose, kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu. Ari ibyo mu ijuru cyangwa ibyo mu isi cyangwa ibyo munsi y'isi, kandi indimi zose zihamya ko Yesu Kristo ari Uwiteka, ngo Imana Data wa twese ihimbazwe. Imana ibahe umugisha cyane. Kadukomeze tuganire ijambo ry'Imana. Abantu bajya baganira ugasanga abantu basohotse bagiye kuganira n'imiryango yabo, ugasanga bagiye kuganira n'inshuti zabo, ugasanga umuntu akumbuye kuganira n'undi. Ariko birakwiye ko tuzajya dukumbura kuganira ijambo ry'Imana kuruta uko tuganira amagambo yo muri karitsiye, ibyabaye mu miryango, uko runaka yampemukiye. Bibiliya iravuga ngo Yesaya niwe wavuze ngo nimubwire abantu banjye ibyururutse imitima, mubabwire ko intambara zaho zirangiye. Birakwiye yuko tujya tugira igihe ukaganira ijambo ry'Imana. Hari abo mubana mu rugo mukaganira ijambo ry'Imana, niba ari abo mukorana mukaganira ijambo ry'Imana. Iri ni ryo jambo uganira n'umuntu ntiwicuze. Ntuze kuvuga ngo ariko si ubu sinacitswe, ntuze kuvuga ngo ariko si ubu sinavuze byinshi. Ugira amahirwe wavuga byinshi mu ijambo ry'Imana. Mwami ahabwe icyubahiro cyane. Haleluya. Nari ndimo mbabwira umugabo witwa Yesu ukuntu ndimo kumuhishurirwa, ukuntu ndimo kumwumva. Ndashaka kubabwira impamvu zimwe na zimwe nabonye Yesu yagiye atsindisha abantu rimwe na rimwe, ndetse akarinda asoza urugendo abantu batamenye yuko ari we. Uwiteka himbazwe. Uyu mugabo bita Yesu ari mu buryo butangaje. Haleluya. Yari umunyacyubahiro, ari umukiza, ari umwami, ari ijambo rifite imbaraga, ari ijambo ribohora. Ariko yiyerekana ava muri karitsiye iciriritse, yiyerekana ava mu muryango ukennye, yiyerekana nk'umuntu utazi gukora igitangaza na rimwe. Ndagira ngo mbereke imibereho ya Yesu, natwe imibereho yacu abakozi b'Imana, uko tubayeho n'uko tugaragara muri karitsiye n'aho tugenda. Iyo Yesu yageraga ahantu, yingingiraga abantu kutavuga ko ari buhari. Ariko turi mu gihe cy'abantu dushaka yuko mbere yuko tugera ahantu bamenya ko ari we waje, bamenya bakavuga bakamamaza. Ariko Yesu yaravugaga ngo si nimuceceke tugende. Mwami ahabwe icyubahiro. Kandi akinjira ahantu badatekereza ko ariho yarari. Naratangaye ndibaza ngo ahantu hose Yesu yatekereje kuzava mu rugo rw'umubaji. Ndavuga ngo ahantu hose Imana yatekereje kuvukira mu kiraro. Mwami ahabwe icyubahiro. Ariko ibi byose byari inyigisho yo kwicisha bugufi. Yesu umunezero we wari ukungukira abandi no kungura ubwami bw'Imana. Ariko turi mu gihe umuntu ikintu cyose akora avuga ngo ndabarira hehe, ndungukira he, ndakibarira hehe. Umuntu ategura igiterane afite imibare y'ikintu kiri buvemo. Umuntu ajya kubwiriza afite imibare y'ikintu kiri buvemo. Siko twese tubigenza, siko mwese mubikora. Ariko ndagira ngo turebe umutima wari muri Yesu Kristo, turebe impamvu Yesu Kristo yanesheje isi. Uko yarari ntabwo ariko yitekerezaga, uko yarari ntabwo ariko yisobanuraga, ahubwo ibyo yakoreraga abandi n'umurimo yakoze mu isi ni wamusobanuye kuruta uko yivugaga. Yashakaga yuko imirimo imenyeka.
yumvikana kuruta yuko yavuga izina rye. Mwami ahabwa icyubahiro. Kwicisha bugufi kwe no kwitesha agaciro kwe niko kwatumye agira agaciro. Kwicisha bugufi kwe no kwiyibagirwa kubera abandi bantu niko kwatumye yiyuko n'Imana ngo izina rye riba hejuru y'ayandi mazina yose. Haleluya. Ntabwo gukora ibitangaza bikomeye kwatumye Yesu Kristo ahindura inshuti. Ntabwo gukiza abantu indwara zikomeye yabasenye ubuzima bugahinduka kwatumye ahindura aho yaryamaga. Niyo mpamvu igihe cyose yajyaga abwira abigishwa be ngo utameze nk'umwana muto. Bagiye impaka bashaka kumenya umukuru bakurikije amashagaga n'amarere, bakurikije n'impano n'ubushuti no kumwegera bari bafite. Bashaka kumenya umukuru, arababwira ngo ubwami bw'Imana n'ubw'abantu bameze nk'abana bato. Abana bato bajya bantangaza igihe cyose bari mu rugo iwabo bari mu kiruhuko, usanga nta ndwara bafite, ariko iyo bafunguye uwanduye gripe ayanduza abandi bose. Ni ukubera iki? Buri umwe abazana icyo afite ahereza mugenzi we, barya basangira, gurude barya basangira, nta mwana ushobora kurya ngo anywe undi amureba. Araza akanamusomesha, agasomesha mugenzi we, akongera nawe akanywa. Mwami ahimbazwe cyane. Yesu Kristo rero aravuga ngo umuntu umeze nk'umwe muri aba bana bato, ubwami bw'Imana niwe bugize gute? Mwami ahabwa icyubahiro. Ndagira ngo igihe cya none tugarure isura ya Yesu Kristo mu butumwa bwiza, tugarure isura ya Yesu Kristo ku gatuti, tugarure umutima wa Yesu Kristo mu murimo twahamagariwe. Pawulo yaravuze ngo njyewe nshyizeho urufatiro, ngo ariko urufatiro nshyizeho nta rundi ni urwa Yesu Kristo. Ni ukuvuga ngo ubwiriza, uwigisha, uhanura, ukora ibitangaza hirya ya Yesu Kristo, uwo nguwo urufatiro arimo kubacikaho, arubaka ariko arubakisha ibyatsi n'ibikenyeri. Ariko nyamara dushobora kuba tutabona ibyo wubakisha, ariko umwami w'abami urufatiro wubakaho rurabizi ko wubatse ikintu gikomeye, cyangwa ikintu kizarangira, cyangwa ikintu kizageragezwa kigashya. Uwiteka himbazwe cyane. Haleluya. Igitabo cy'Abafilipi turahera ku murongo wa 10. Ngo kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu, ari ibyo mu ijuru cyangwa ibyo mu isi cyangwa ibyo munsi y'isi, kandi indimi zose zihamye ko Yesu Kristo ari Uwiteka, ngo Imana Data wa twese ihimbazwe. Ku murongo wa 9, nicyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane ikamuha izina risumba yandi mazina yose, kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu. Nicyo cyatumye Imana imuha izina risumba ayandi mazina yose. Mwami ahimbazwe. Ni iki kintu cya mbere? Haleluya. Ikintu cya mbere Yesu Kristo yatsindishije Satani ni uguca bugufi. Niyo mpamvu yamubwiye amuzamuye ku gasengero, amwereka ibintu byose, aramubwira ngo nupfuka mukandamya ndagira gute ndabiguha. Kandi Yesu Kristo ntabwo inyungu ze, umutima we ntabwo wari uwo gutunga iby'isi n'icyubahiro, wari uwo gutunga umutima w'abantu Satani yambuye akawigarurira. Yari uwo gufata wa mutima abantu bari bafite akawugarurira Imana. Yesu ahimbazwe. Ariko Satani kubera azi yuko abantu bakunda icyubahiro, aramuzamura nawe amwereka isi, aramubwira ati ni yanjye nyigabire uwo nshatse, nupfukama ndayiguha. Haleluya. Ariko Yesu Kristo aramubwira ngo handitswe ngo. Hari igihe rimwe na rimwe abantu bapfukamira ibintu bazi ngo ni umugisha Imana yatanze. Hari ibintu bimwe na bimwe abantu bajya bapfukamira bazi ngo ni promosiyo Imana yatanze. Ariko Satani agucecekesheje, ubuzima bwo kumuba hejuru bukarangira.
ariko kukwicisha bugufi kwa Yesu Kristo bibiri irambira ngo nico cyatumenye ngo Imana imushira hejuru y'ibintu byose y'izina ryose n'imbaraga zose n'ubutware bwose umuntu udaca bugufi mwamahabwa icyubahiro umuntu utiyanga yabwiye intumwa gushaka kwikorera ngo umusara ngo ushaka kunkurikira niyange yikorera umusaraba haleluya kwikorera umusaraba kwitegera abantu kugendana umutwaro kuririra abandi kubabara kubw'abandi kurara amajoro kubw'abandi kugabana n'abandi gusonzana n'abandi kandi warufite ibihagije uyu mugabo yishwe n'inzara kandi yarafite ibihagije Satani amubwira ngo nakora umutsima yarabizi ko akora ibitangaza kandi nyuma yabwo mwarabibonye ko ashoboye gukora imitsima ariko igihe cyo gukora imitsima cyari kitaragera igihe cyo kurya cyari kitaragera naratangaye umugabo wicisha bugufi ashonje naratangaye umugabo udashaka ku manifestinga ngo abantu bemere nibutse Mose ari masenga y'injinga Imana ngo itarimbura Abisirayeli Imana ari mubwiye ngo reka ngo vimbere y'ubugugo uko ngo vimbere ngo ndimbure ubugugo ko nzaguhindure ngo ishyanga rikomeye Mose aravuga ngo ubikore ariko ngewe ntabwo ndimo ngo kubera ko abantu bazavuga yuko wananiwe kutugeza mu gihugu ikintu cyantangaje Mose yitangiye abantu yanga ko Imana imuhindura ubwoko bukomeye ariko ntiyagera mu gihugu ako Imana idakiranirwa ngo ibagirwe imirimo yamuhaye gakondo ye umwami ahabwa icyubahiro igihe cya none turanura umuntu yashidikanya ukamubwira ngo noneho uraza kubona ikimenyetso uwo mutima Yesu ntago ari we yari afite yahoraga avuga ngo babare kuko batazi icyo bakora mwamahabwa icyubahiro babare kuko batazi icyo bakora Mose Imana araraka yaritambika haravuga ngo oya kandi bari bacumuye bari barakaje Imana bibagiwe imirimo itangaje yakoze mwamahimbazwe Uwiteka we hari ibimenyetso dusaba ngo twemeze abantu ko turi abakozi b'Imana ariko Yesu ntabwo yigeze abikora yaravuga ngo babare kuko batazi icyo bakora baje kumufata yarababwiye ngo mwashatse igihe kinini ntabwo mwafashe igihe cyangere kirasohoye nariyo yajyaga kumanifestinga nk'umwana w'Imana nk'umunyembaraga ariko oya yicisha bugufi araganduka mureke twicishe bugufi tuganduke niba Imana imaye ururimi rwo kuyivuga n'urwo kuyivuga n'irumpaye niba Imana imaye gusenga abantu bagakira irabimpaye nibyo kwihesha icyubahiro nibyo kwisira izira ryayo hejuru Uwiteka we twigishe kugendera mu nzira zikwiriye twigishe kugukorera duhinda umushitsi twigishe kugukorera duca bugufi Uwiteka we twigishe guheka abandi twigishe kwinkingira abandi nkuko Imana yigeze kunsanga arambwira ngo iyo ubonye umufana wa APR cyangwa wa Rayon Sports ubona iki ngo iyo bisize za masike ndavuga nti mbabona bateye ubwoba kuko niyo nkubitanye nawe ndahunga arambwira ngo se ngo uriya muntu usa kuriya wambaye masike ngo abari we ni wowe n'ibintu aba yambaye ngo iyo akarabye se mu gahuru urongera ukamutinya ndavuga ngo wowe ngo ni ku munyabyaha meze ngo abantu banje n'abantu banje ni bazima ngo ariko Satani yabambitse masike ngo kugira ngo mubakunde mubuhagire ngo murabahunga mukagendamo bavuga arambwira ngo uwo mutima ntabwo ari wa Kristo yari afite iyo yabonaga umuntu wambaye masike y'icyaha yaramugendereraga niyo mpamvu yagiye kwa Zakayo niyo mpamvu yagiriye neza wa mugore wari uri ku iriba wajya kuvoma ku manywa umusamariya kazi natwe yaratuzuye mugira umutima wo gukorera Imana
Imana yaduhamagaye kuyikorera. Gukorera Imana no gukorera abandi. Mureke dukarabye abantu. Yanyeretse ukuntu umuntu icyaha ari maske. Ariko imbere ya maske harimo umudamu mwiza. Imbere ya maske harimo umusore mwiza. Imbere ya maske harimo umukobwa mwiza. Arambwira ngo nta kindi gishobora gukuraho umuntu maske y'icyaha. Ngo ni ugusengera umuntu mu rukundo. Ngo ni ukubwiriza umuntu mu rukundo. Ngo ugatekereza ko ukwiye kugirirwa imbabazi. Aho kugira ngo umucireho iteka. Mwama ahabwa icyubahiro. Arambwira ngo isengesho. Risengeye mu rukundo n'ubutumwa bubwirijwe mu rukundo ngo nibwo buhindura umuntu. Haleluya. Haleluya. Mwamahimbazwe. Kugira ngo amaviyosa apfukame mu izina rya Yesu. Iyo dukoreye Imana duca bugufi, nta viri dapfukamira umuntu uciye bugufi kandi muri we harimo ubutware. Guca bugufi ntibikuraho izina. Guca bugufi ntibikuraho icyubahiro. Ngo ahubwo amavi yose yaramapfukamiye kubera kwicisha bugufi. Mureke tugere ikirenge mu cya Kristo. Mureke twigane Kristo. Mureke dutekereze uyu mugabo. Mureke twige uyu mugabo tumumenye neza. Mureke tumuririmbe tumwumve neza. Mwama ahabwa icyubahiro cyane. Mureke dusabane n'uyu mugabo. Tumwumve neza. Niyo mpamvu Pawulo bamaze kumumenya. Ubuzima Pawulo yaravuze ngo kubabazwa kw'igihwayi wako akanya gato. Ngo ntabwo gushobora kugereranywa n'ibyiza tuzahabwa. Yajyaga avuga ngo ntafite icyo yahitamo. Ngo niba ari ukubaho. Ngo niba ari ugupfa. Ngo kuko no kubana n'umwami we arabishaka. Ariko nanone kubaho ni inyungu kuko abayeho ku bwa Kristo abwiriza ubutumwa bwiza. Yari ataragera aho akwiriye kugera. Aravuga ngo mwabagarutiye mwe ntihakagire usuzugura. Ngo kuko ntawe uravusha amaraso kubwo ubutumwa bwiza. Ngo ngiye mfite impamvu za Yesu Kristo. Nigeze kubabwira ngo ntabwo Imana iba muri positive gusa. Imana iza no muri negative. Haleluya. Witeka himbazwe. Niyo mpamvu Yesaya avuga ngo abantu baramubonye. Ngo bavuga yuko Imana ari yamucumise ngo ndetse iramuvuma. Ngo kandi igihano kiduhesha amahoro cyari kuri. Uwiteka ahabwa icyubahiro. Haleluya. Ndagira ngo twigenzure. Wigana nde, ubwiriza nkande, usenga nkande. Turabigishwa ba Yesu Kristo, reka tumwigane. Yavugira abigishwa be ngo musenge, musenge, muse nanjye. Aravuga ngo mugende muhindura abantu abigishwa. Kubera yuko nanjye nabahinduye njyewe. Nimuhindura abantu nk'uko muri. Haleluya. Nuko Imana yigeze kunsanga arambwira ngo muzira nkoni. Ngo uyoboye abantu. Arambwira ngo mu bantu uyoboye. Ngo ninde wakwifuza kuburiwe. Ngo se hari ikintu nakora kuri wowe nkashyira mu bandi bantu. Arambwira ngo Mose, haleluya. Ngo yafashe ku mwuka wari muri Mose. Ngo agenda ashyira ku bagabo 70 ndetse n'abari basigaye muri kwizine mu gikoni ngo nabo batangira guhanura. Ariko arambwira ati se ninde muntu ukwifuza wakwifuza n'umwuka kuri wo muzirano? Ninde wifuza amavuta yawe ku buryo ushobora kuvuga ngo urankorere? Ndavuga ngo mwigisha mwiza simbizi kuko nanjye uwo ndiwe simuzi. Ariko ngirira ubuntu ushoboze gufasha abandi. Haleluya. Witeka imbazwa cyane. Mureke duhindura abantu. Tubahindurire kwa Kristo. Mureke twigisha abantu Yesu Kristo. Twakwigisha abo turibona ibyo twakoze. Merutse kubwira abantu ngo Yobu yaravuze ngo umwa uwabyawe n'umugore arama igihe gito.
muririmbye aranye ngo twavutse dusanga bakuvuga ngo tumaze kumenya ubwenge ngo dusanga urenze uko wavuze mureka tuvuge uyu mugabo ingoma zose zirahinduranya buri ngoma akaba yayikoze n'ibyayo ingoma zirasimburana ariko imbaraga za Yesu Kristo zihora arizo haleluya haleluya mureke dukorere uyu mwami duhinda umushitsi mureke dukorere uyu mwami duca bugufi mureke dukorere uyu mwami twiyanze mureke dukorere uyu mwami mu rukundo ngo kandi ndimi zose zihamye ko Yesu Kristo ari uwiteka ngo Imana Data wa twese ihimbazwe icyatumye indimi zose zihamya ko ari we niki turi mu gihe umuntu agaragara ku munota wa mbere wajya kumushakisha mu minsi ikurikiye ukambura kwigaragaza ukiri muto utarakura utaragera aho ugera ariko Yesu yamenyekanye bahoraga bamushidikanyaho ngo ariko ibimenyetso byabaye umunsi wo gupfa byemeje abasirikare n'abatambyi yuko koko ari umwana w'Imana witeka habwa icyubahiro hari ibimenyetso bikwiye kukwerekana ko uri umukozi w'Imana hari ibimenyetso bikwiye kuturanga ko turi abana b'Imana hari ibimenyetso bikwiye guhamiriza abantu ko turi abakozi b'Imana ariko tutagiye twisobanura twivugaho umwami ahabwa icyubahiro Yesu abaha umugisha tuzakomeza kuganira kuri Yesu Kristo twigenzure twitekerezeho turebe abo turi bo muri Yesu Kristo turebe abo turi bo mu ijambo ry'Imana turebe umuyoboro turimo turebe urufatiro tuvugiramo urwo dukoreramo Yesu ngirira ubuntu Yesu ngenderera kandi ugenderera abaneza amatwi uduhe guhuriza imitima mu rukundo mwami wanjye mana yanjye mwami wanjye mbaraga zanjye nciye bugufi ijambo ryawe urikomeze urivomerere ntabari twe ubwo izina rye rihabwa icyubahiro mu izina rya